twongeye kubasuhuza mwebwe abakurikiye Eriwine TV. Uyu ni wa mwanya twabazaniye kuzajya tubagezaho amakuru agezweho muri siporo, muri entertainment, kugira ngo muzajye mumenya ibiri kujya mbere muri iki gihugu cyacu. Okay, twamanutse turajya mu ikipe ya APR, turajya mu ikipe ya Rayon Sport. Ayo ma ekipe ni ari guhanganira abakinnyi hano ku isoko ry'igura n'igurisha. Ikipe ya Rayon Sport nyuma yuko iri kuganiriza abanyekongo babiri, abanyekongo babiri, umwataka n'undi uca ku ruhande, APR nayo irashaka kureba uburyo kino yahita yica inyuma ikagenda ikabanza ikabaganiriza. Muri make bo bari kurwanira abakinnyi b'abanyekongo bangahe, abakinnyi b'abanyekongo babiri gusa. Abanyekongo baravuga ko bishimira kuba bakina mu Rwanda kandi bagakina mu ikipe ya Rayon Sport. Abo ni abakinnyi b'abanyekongo babyitangarije, dore ko APR yagiyeyo ikabavugisha bakavuga yuko nibaramuka banaje batazakina APR ahubwo bazakina ikipe ya Rayon Sport. Biracyari mu biganiro, bari kubiganiraho ngo bumve uko ibintu bimeze. Turakomeza n'ubundi turakomeza tuze turajya ku Munyakameroni wavugaga yuko agomba kuza mu ikipe ya APR. Na n'ubu ngubu ntago araza, ufite metero ebyiri, ndakeka ari ebyiri ni nk'icumi. Na n'ubu ngubu ntago araza, usibye igikabyo wenda baba bashyiramo, ariko APR imaze gusinyisha abanyamahanga batatu bonyine. Imaze gusinyisha uwo bita Charles Rwanga, imaze gusinyisha uwo bita Pichu, imaze no gusinyisha uriya Mugande, uriya mukongomani w'umuzamu. Abo ngabo nibo bonyine APR imaze gusinyisha, ariko usibye nyine igikabyo abantu baba bari gutambikamo, ariko ntago ariko ibintu biba bimeze. Ikipe ya Kiyovu Sport nyuma yuko ikipe ya Kiyovu Sport nyuma yuko nayo imaze gusezera umuzamu wayo Kimenyi Yves, bagahita bahise basinyisha abandi bakinnyi babiri, dore ko Juvenal yaratuje arituriza, ariko menya yabonye yuko igihe cyo kuba yajya ku isoko cyamaze gukandagiramo. Ubu ngubu nawe atangiye gushakisha abakinnyi. Ikipe tutaramenya ibyayo yitwa AS Kigali, nayo ntituramenya ngo bimeze bite, dore ko yatuje yatimaje ntabwo imeze nka Gasogi yo ni iya mbere, ubundi Gasogi izanazitsinda zose kuko ibaze ko Gasogi igiye kuzajya itozwa n'umugore ishobora kuzatsinda AS Kigali itozwa n'umugabo. Urumva kitaba ari ikibazo. Okay, twakomeje n'amakuru ari kuvugwa hano mu Rwanda. Twagiye ikipe ya Rayon Sport, ndumva tutari tuyigarutseho cyane, ariko ikipe ya Rayon Sport nyuma yuko isinyishije Serumugo ari kongera amasezerano n'abandi bakinnyi, naho Jera nawe ari mu bakinnyi bongera amasezerano, ndetse nawe witwa Ruvumbu bamwita Ruvumbu nawe bagomba kuba bamwongerera amasezerano. Nuko amakipe yose amaze gusinyisha abanyamahanga batatu. Hari umuzamu wa Rayon Sport wavuye i Bugande, hakaba Serumugo ari, hakaba na Ngendahimana Mitima Isaac. Abo bose na nuriya Mugande wundi witwa Joachim Ojera, nawe yamaze gusinya andi masezerano, agomba kuguma hano mu Rwanda. Hari ingingo nyuma yuko atari kumvikana n'abantu ku bintu byo kuza kuba yatoza Rayon Sport, we nta kintu kiri kumushimisha nko kuba yagaruka mu ikipe y'ibyishimo, igikundiro cy'abareyo, ikipe bita Rayon Sport. Ariko 60% y'abafana ba Rayon Sport n'abayobozi bigeze kuyobora Rayon Sport ntago bari kumvikana n'umutoza hari ingingo kuba yagaruka mu ikipe ya Rayon Sport, kuko niwe muntu wagize uruhare kugira ngo ikipe ya Rayon Sport ibure igikombe yabuze ejo bundi shampiyona itaha, aho shampiyona yarangiye umwaka ushize. Uyu yari Eriwine kuri Eriwine TV.